Papa uri mana nukuri, uri mana ya jepe. Yo kwizerwa uri mani yo kwiringirwa ndasengeye umuntu wese
mubari kuronga mubera imana mubera umutabazi mubera umurengezi mu gihugu cyacu tubera umwugamo mana uri imana yacu bwite gushize hejuru uri sambe taru ni wowe mwugamo ndasenze kugira ngo uhagarike imbaraga z'abadayimoni imigambi ya shitani ibyaturwanya ibyarwanya umurimo w'imana ibyarwanya ababyeyi ibyarwanya abakobwa ibyarwanya abasore uhagarike izo mbaraga z'abadayimoni ibyarwanya abagabo usenye iyo migambi ya shitani tubera imana mu gihugu cyacu tubera imana mu gihugu cyacu tubera imana mu itorero yesu mwana w'imana uri imana lope ende sikaraba onevo depa uri imana